kwegura k'umuyobozi cyangwa se kweguzwa k'umuyobozi runaka mu nshingano z'akazi ni ibintu bisanzwe bimenyerewe cyane cyane mu itangazamakuru. Ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane nibwo hatangiye gucicikana amatelefone babazanya ku bijyanye n'ubwegure bw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima. Ibi ni byo byatumye duhita tunyarukira ku biro by'umurenge wa Muhima kugira ngo tumenye ukuri kwimbitse ku bijyanye n'aya makuru yari arimo kuvugwa ku bijyanye no kwegura k'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima. Mukandori Marie Grace, ubwo twageraga ku biro by'uyu murenge twasanze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ari mu kazi. Tumubajije ibijyanye n'amakuru arimo kuvugwa ku bwegure bwe abanza guseka, ubundi atubwira ko ari twe abanje kumvana iyi nkuru. Ayo makuru nyumvanye ari mwe muyambaza, njyewe ntabwo nari nanayamenye, ariko nyumvise mu kanya murimo muyambaza. Akazi nkarimo kuko akazi nagashyizwemo n'inzego nkuru zinyobora mu buryo bwemewe n'amategeko, kandi urwego rwakanshyizemo uyu munsi ntabwo barankuraho icyizere ngo nshobore kuba nakwegura. Ndacyari mu kazi rero, nagira ngo mbwire abaturage dukorana, abaturage tuyoborana ko nkiri mu kazi nk'ibisanzwe, kandi akazi gakomeje, ahubwo twafatanya kurwanya izo nkuru z'ibihuha. Tumubajije icyaba cyatumye humvikana uyu mwuka ku bijyanye n'ubwegure bwe, dore igisubizo yaduhaye. Amakuru twashoboye gukurikirana nuko iyo nkuru ishobora kuba imaze gutangazwa n'umwe mu banyamakuru b'ikinyamakuru bita Muhabura. Umusibo w'ejo hashize iminsi ejo nibwo yasohoye amakuru avuga ko twagize ubufatanyacyaha, njye nk'umuyobozi w'umurenge kimwe na banki, nyirango banki ishobora kuba yaratanze inguzanyo ku muryango umwe utarubanye neza. Nibaza ko ashobora kuba ariyo ntandaro yabyo. Hashize iminsi uwo munyamakuru yaje hano ku murenge, ndamwakira mu biro, aranyibwira ko ari umunyamakuru wandika ikinyamakuru Muhabura, ambaza uburyo dushobora kuba twaratanze icyangombwa ku muturage, icyangombwa cy'uko ari ingaragu, ariko nyamara tukaba twaragitanze. We akavuga ko twagitanze uwo mugabo yubatse atari ingaragu. Mubaza amakuru yabyo, nsanga ari umugabo n'umugore babanye ariko batuye mu karere ka Bugesera, ntabwo ari mu murenge wa Muhima. Hanyuma uwo mugabo ngo aza kujya kwaka inguzanyo muri iyo banki. Mu kwaka inguzanyo umugabo yaje kwaka icyangombwa. Bijyanye n'ikoranabuhanga, umuntu ashobora kwakira icyangombwa aho ahamwegereye. Uwo mugabo rero, uko uwo munyamakuru yambwiye, umugabo yaje hano kwaka icyangombwa cy'uko ari icyangombwa cy'ubuseribateri. Ibyangombwa uko bisanzwe bitangwa muri Eta Sivili, hari abakozi bo mu irangamimerere aho tugiramo Eta Sivili w'umurenge. Nawe kandi atanga ibyangombwa ari uko nyiri gukenera serivisi anyuza ku irembo, hanyuma akadekarara. Yamara kudekarara Eta Sivili agakonfirima, yamara gukonfirima ko ya deklarasiyo bakamuha icyangombwa. So uwo munyamakuru yaradushinjaga ko twatanze icyangombwa cy'uko umuntu ari umuseribateri kandi yubatse. Nyuma y'uko tuganiriye, namusobanuriye ko muri iki gihe abantu benshi twirirwa dukosora imyirondoro y'abantu muri sisiteme, aho abantu basezeranye mu minsi yo hambere muri sisiteme basohokaga ari ingaragu, kandi nyamara barasezeranye. Musobanura ko ishobora kuba ariyo ka y'uwo mugabo, kuko twarahagurukanye tujya mu biro by'irangamimerere, mbaza abakozi babishinzwe, binjira muri sisiteme, basanga koko uwo mugabo yarahawe icyangombwa cy'uko ari ingaragu, nyamara yaradekaraye kuko ari ingaragu, ariko muri sisiteme icyo gihe bigaragara ko yari ingaragu. Ndabimusobanurira, tunamwereka ko nyuma y'uko abonye icyo cyangombwa akoze ayo makosa, ari bwo umugore we nyuma yo kubimenya yagiye gukosoza amakuru muri sisiteme i Rusizi aho basezeraniye. Akosoza amakuru abona icyangombwa cy'uko basezeranye. Icyo basezeranyeho rero cyaje nyuma y'uko mbere muri sisiteme umugabo yari ingaragu. Mbimusobanuriye, adusaba deklarasiyo zagiye zikorwa, nsaba abakozi bo mu irangamimerere barazemprima baranazimuha. Numva ko tumuhaye ibisobanuro bihagije, nibwiraga ko ahawe ibisobanuro bihagije.
kuko njyewe nyuma yo kumuha ibyo bisobanuro n'izo preve zose namusabye ko agira inama uwo mugore amugira inama bagakurikirana umugabo niba hari koko yanyemereye ko umugabo hari bakamukurikirana kubwo kubeshya amakuru akabashobora yashobora gukurikiranwa akishyura ibyo yagombaga kwishyura mu mwanya wo guteza cyamunara iyo nzu yo mumama njyewe rero nibaza ko ubwo bwegure yahimbye bukomoka kuri aya makuru twamuhaye akandika ibitari byo kugeza kuri ubu uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Mukandori Marie Grace avuga ko asaba urwego rw'igenzura rw'itangazamakuru kuba rwamurenganura ngo kubera yuko uyu munyamakuru ashyira mu majwi anakeka ko ari we wakwije iyi nkuru yuko uyu munyamabanga nshingwabikorwa ngo yaba yeguye ku nshingano ze z'akazi ngo tuzagira andi makuru tumenye nimba yamaze gushyikiriza urwego rw'igenzura rw'itangazamakuru RMC ikirego ku byo avuga yarenganyijwe tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi Nyuma yuko Ministeri y'Ubuzima itangaje ko mu Rwanda hagaragaye umuntu bwa mbere urwego coronavirus mu cyumweru gishize urwego rw'igihugu ngenzura mikorere rura ndetse n'impuzo amashyirahamwe y'amakoperative y'abamotari Ferwakota mu byasabye abamotari bose gukuraho ibirahuri ku ngofero zabo z'abagenzi ibi byarakozwe nk'uko aba bamotari babivuga ndetse bavuga ko kuri ubu ngubu hari izindi ngamba bafashe mu guhangana n'iki cyorezo nk'uko babisobanura arebye nta mbagamizi zihari kubera ko turi mu rwego rwo kwirinda cyorezo cya coronavirus Kuri munyarwanda wese agomba kugira uruhare mu kurwanya kino cyorezo. Abatwara abagenzi kuri moto natwe ntabwo twasigaye inyuma twafashe ingamba zikomeye cyane kuri buri parking twashyizeho kandagira ukarabe twanabwirije abamotari kwigurira umuti wa ushinzwe kwica mikorobe umugenzi arakaraba akaza tukajya kuri moto tukamuterera umuti muri kasike umugenzi akajya kuri moto ariko badafite igitambaro ariko twebwe tukamutereramo umuti wa disinfecta uri hehe umuti turafite hano aho wanya Ngarambe Daniel ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'impuzo amashyirahamwe y'amakoperative y'abamotari mu Rwanda yashimye abamotari kuba barumvise vuba kandi bakubahiriza ibyo basabwe bagakuraho ibirahuri ku ngofero zabo mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo murakoze cyane ndagira nk'uko mwabibonye ibwiriza rya rura rivuga yuko dukura ikirahuri cya kasike ndetse n'abantu bagakaraba ibyo twarabyubahirije ikirahuri cya kasike cyamaze kuvaho gukaraba naho twagiye dushyiraho uburyo bwo gukaraba ku mapakingi amwe atandukanye ahatari amapakingi umuti ujyanye umuntu ashobora kugenda naho gukaraba naho twagukanguriye amamotari ubu barabufite ashobora kubanza kwisiga agakaraba mu gihe hatari hahandi hari kandagira ukarabe ibi byose abamotari barimo barabikora bari kubyubahiriza Ngarambe kandi yasabye abagenzi nabo bwabo kwitwararika ku byo basabwe nko gukoresha udutambaro mu ngofero cyangwa se kasike ndetse anasaba abamotari ko aho bagomba guhagarara aho bafite za parikingi nibura bagomba kwibuka gusiga metero imwe n'igice aho kwegerana ndagira ngo tubikangurira abagenzi ko nabo ubwe ashobora kwitwazura umuti wo gukaraba tukanabikangurira n'abamotari ubwabo uko bagomba kugendana ariko by'umwihariko ndagira ngo nk'uko mwabibonye kwibwiriza rivuga yuko umugenzi agomba kugendana igitambaro batambaro ke keza ku buryo ashobora kukifubika ya kasike ntishobore kumukoraho ibyo rero ni ibyo twabonye bishobora guparoteja wa muntu uri gutega kandi cyane buriya indwara aho ishobora kwandurira ni muri cya kirahure kuryo uhumeka wa mwuka ukagaruka niyo mpamvu n'ikirahure twasabye ko kivaho kandi n'umumotari nawe akagira isuka agakaraba ku buryo mu by'ukuri nta ndwara ishobora gufata kuri moto ye n'umugenzi nawe agakaraba ntundi tuza kugira umuco w'isuku wo gukaraba twese tukabyumva waho unyuze waba uri kwirinda abantu benshi babo bahagaze ntago indwara iri ishobora gufata umuntu amapakingi ahari mu by'ukuri sibyo kwa abamotari benshi ahari abakiriya naho bakunda kwirundira ariko aho guhagarara si ukuvuga ko bahabuze ahubwo twe turi kubagira inama yuko bagomba guhagarara nibuza kuri metero n'igice kuko hari gukorera amafaranga ariko hari no kurinda ubuzima bwawe ubuho bigeze buri wese ahari ari kureba icyatuma atakanduza mugenzi we nawe ubwo atakandura kugeza kuri ubu imibare iruka gushyirwa hanze na Ministeri y'Ubuzima igaragaza ko mu Rwanda abantu 11 ari bo bamaze kwandura iki cyorezo gusa kugeza kuri ubu nta n'umwe cyari cyahitana mu Rwanda Jean-François Regis Ndayisenga BTN i Kigali